Okay. Secret Lovers. Aka ni agafilime gashyashya mbazaniye kitwa Secret Lovers, bivuga ngo ibanga ry'abakundana. Kadutangire n'aka episode ka mbere k'iyi filime, ndabizi muzayikunda. Dutangire hano turabona hari uri guhabwa senkani n'umukobwa ari kuyaha umutipe kumubwira ati mva mwana iki cyumweru ntago business yagenze neza ariko wayifashisha tu. Mutipe aramubwira ati subu wowe waguhaye amafaranga mwana wayaguramo iki utarinze kurengera. Umukobwa ati ariko nakubwiye ko ariyo mfite gusa, ubwo rero ushatse wayifashishamo kandi arakunyura. Mutipe ati nkanjye nk'umuntu dukundana wakamaye senkani kweli? Ubwo si yo business uhuru undatira, iyo ni business nyabaki, suzongere kumpamagara umbwira ubwo bugoryi. Osborne, bigaragara umutipe yitwa Osborne. Osborne yarahindukiye, umukobwa aramubwira ati se mwana nta no kumpobera kweli? Mutipe ati waca wewe, ahita acaho. Umukobwa arumirwa asigara ahangaha byamubanye ibindi bindi, aritambukira. Utambuka rero barakwereka wa mukobwa yahuye n'undi mutipe. Mutipe aramubwira ati Josephine, dore nkuzaniye impano kandi ndabizi iri kukwere nziza. Nuko umukobwa aritegereza areba impano arayakira. Aramubwira ati sha ntago nayanga ariko wibuke ibyo nakubwiye ntago nagukunda. Mutipe aramureba, umukobwa aramubwira ati nushaka uhindura intekerezo zawe mwana, gusa ndagushimiye kubw'iyi impano umpaye ariko nyine tu bitekerezeho, njye ntago najya mu rukundo nawe. Umukobwa yahise yigendera n'impano bamuhaye. Mutipe arakatiwe ariko ntabwo yava ku izima. Kumva umukobwa yaraje hano nawe ahereza wa mutipe inshuti ye yahaye senkani, amuhereza ya mpano. Amwita Osborne, umukobwa amwita Josephine. Mutipe arareba aravuga sha kabisa urakoze kubw'iyi mpano, arigendera. Nawe akigera hano ati hey baby sha uyu munsi wakoze cyane, gusa nanjye nagukoreye aga surprise nkuzaniye impano, kandi mwibuke ino mpano nawe yayihawe n'undi mukobwa, kandi uwo mukobwa nawe yayihawe n'undi mutipe. Umve ukuntu ibintu by'urukundo nabyo bibamo uruzenguruko. Mutipe aramubwira ati mva aka kantu ni special kuri wowe nk'umuntu nkunda byatari. Umukobwa akibona aravuga ati baby thank you so much, mva urakoze cyane. Wa mukobwa watanze impano kandi nawe yayihawe aratambuka abona impano yatanze iri gucaracara mu mujyi, ariko ndabona ari mu cyaro ariko habeze neza. Arebye ese iyi mpano siyo natanze? Biramucanga, abyibazaho, aritegereza. Uwahawe impano we ntazi ikiri kujya mbere nyine tu, arumva ko yaguriye impano. Agafilime ni Secret Lovers, bivuga ibanga ry'abakundana. Reke tugakurikire neza akantu ku kandi tumenye ngo ni ibiki biri muri uru ruhererekane. Wa mutipe yanze kuva ku izima, amubwira ati ariko mwana wajya umpa umwanya kweli ko nanjye mba nigomwe byinshi kugira ngo basi numve icyo ubitekerezaho. Reba amafaranga ndayafite, ndetse urabizi ko mfite business nkora irunguka, nta kuntu wambabarira tukayijyana? Basi nimba wabuze tike akira impumbi ariko uze kuza tujyane. Mbabarira mwana, mbabarira nukuri wisubireho uze kumpa igisubizo. Ati ngaho reka mbe ncomotse. Umukobwa yaraje hano, se uyu mutipe uri kumatiriza mwana aragira ngo mbigenze gute ko numva njye ntashobora kujya hari ahantu ashaka ko tujyana? Umukobwa yamubwira ati ese wabyemeye? Nimba umutipe ari kuguporopoza reka kumuhakanira, wikwigira umwana. Uriya mutipe sha ari seriye. Mva nubwo ari seriye ariko nakubwiye ko ntamukunda. Umukobwa yamubwira ati ariko se urukundo uba ushaka ni uruhe wowe? Mwarwubaka kandi ndabizi wamukunda. Umukobwa ati reka ntago namukunda kuko mfite undi mukunda. Umukobwa amubwira ati ariko kubera icyo uhora uvuga ngo ufite boyfriend kandi ndabizi uriya mutipe wita boyfriend ntago agukunda? Ngo iki sister ntago agukunda wowe? Umukobwa biramucanga, arangije araza hano amubwira ati mva ngaho reka nemere njye kubana n'uriya muniga ariko tu
ntago ndi kumwiyumvamo nuko muri kumatiriza. Umukobwa yamubwiye ati kandi ushatse wamenya ubwenge kuko wa mutipe bita Osborne wapi tu. Mutipe ahita yagera aramubwira ati Osborne muri kuvuga ni uwuhe? Umukobwa yamubwiye ati oya uwo mwihorere reka twigendere namaje kwitegura. Sawa. Mutipe amufasha agakapu asezera ku mushuti we ati ndagiye. Bigaragare ko uno mutipe yari yamuporopoje ngo bigire ahantu nyine tu. Kadukurikire turebe. Baratwereka baraje bakiza bagera hano muri presse runaka mu gace nyine tu. Bahagera hari undi mukobwa mwiza yahise avuga ati boss. Umukobwa atungurwa no kubona umukobwa ugiye guhobera umujama bazanye. Umukobwa mutwaza agakapu ariko umukobwa Josephine yabireba kabona harimo akantu kuri uno mukobwa uje we. Mutipe aramubwira ati umva iyi niyo famu nakubwiraga, aha ni ahantu heza, aha niho tugiye kumarana igihe twita ku matungo, twita ku buhinzi, ndabizi bizamera neza mwana. Wa mukobwa twasanze aha ngaha yaraje amuhereza agatebe, yamwise bosi, agatebe amuha n'amazi yo kunywa. Aramubwira ati bosi sha nari nkukumbuye kabisa. Mutipe anywa amazi, gusa umukobwa hano Josephine arangije umukobwa aramubaza ati se uyu ni sister wawe? Oya uyu ni girlfriend wanjye. Umukobwa ahita yijima mu maso acyumva bavuga ijambo girlfriend ahita yikubita acaho. Bosi reka tumwite bosi. Ati Rena. Wa mukobwa dusanze hano bamwita Rena. Rena aramujunjamana aramwihorera. Mutipe araza abwira Josephine ati Jose reka dutembere mwana, dutembere ngende nkwereka utuntu ku tundi. Baratembera mwinjiza mu nyubako. Kumbe Rena hano we byamurakaje kimara kumva ko bosi wazanye azanye we girlfriend we. Yaraje hano Rena aratangira ati bosi nyine dore inkwi barazizanye mbese ibintu bimeze neza. Ubu ngubu ndizera ko mwatangira kubyitaho kandi nanjye ndahari. Ku kanya Josephine ahita atunguka, wa mukobwa Rena ahita atangira guhinduka. Akimara guhinduka ubwo bosi akamubwira ati ariko Rena kuki mba ndi kukuvugisha nkabona ntazi ahantu uri? Hello sweetheart. Rena ahita yikubita acyumva bazanyemo ibintu byo guswitizanya. Aragenda ku mutipe abyibaza abwira uriya mukobwa kubera iki. None Josephine atamubwira ati none se uriya mukobwa we ni iki cyawe? Ni sister wawe? Oya uyu ni umukobwa nyine dukorana hano tu, niwe umfasha gukontorora bino bintu. Akaba yambara kuriya? Shagomba kwisanzura kuko n'uburenganzira bwe. Nyine ntabwo nakorana n'umuntu utambara neza. Ntabwo ndi kubisobanukirwa neza tu. Josephine nawe arikubita. Bigaragare ko yafushyemo nyine kuba yarabonye uwo yasanze aha ngaha yambara neza ndetse akaba yenda no kwambara neza kumurusha. Tipe yaraje hano atangira kurundarunda udukwi. Ntumbaze ngo hano hantu bahakoreye iki, gusa urabona ko ari famu nziza. Wa mukobwa wacu Rena yaraje aza kwegera bosi we. Nawe atangira gukora ku nkwi. Arangije abwira bosi ati ushatse wanagenda njye nanabyikorera tu. Sibone ko umukobwa Rena ntabwo ashimishijwe no kuba bosi we yarazanye undi mukobwa hano. Ubwo bishoboke ko Rena nawe yari atangiye gukunda bosi we. Rena yakomeje gutunganya udukwi hano. Sinzi nimba ari ukuzirunda cyangwa ari kugira ngo bazimure, I don't know. Josephine yaraje yicara hano. Uyu mutipe bamwise Fred nawe araza yicara impande ya Josephine. Agiye kwicara Josephine arahaguruka. Mutipe abyibazaho. Nawe arahaguruka afata Josephine ati mbiswa
uraza unyifatishwaho mbaza iki? Tipa byibazaho biramucanga. Cyacu ntibitinda bwarije ndetse burongera buranacya. Umukobwa yagiye kuri fone aramubwira ati ariko narakubwiye ngo ujye umpamagara gakeya please. Why? Umva naribi nyine tuzambona vuba ariko wagiye kaguhatiriza. Sawa ndagukunda. Kumbe Rena yabyumvaga. Arangira aramubwira ati uwo ninde mwavuganaga kuri fone? Umukobwa ati ibyo ntabwo ariko wakabaye ubimbaza. Umukobwa ati ariko ngiye mba ngomba kureberera boss wanjye. Nimba ufite undi muntu mukundana byagukoraho. Umukobwa ati navuganaga na mama. Mama wawe se niwe mama uri mu rukundo? Umukobwa Josephine ahita yikubita. Ariko Rena hari amagambo yumvishe aza hakuno. Boss meze biti? Mva hari ikintu nshaka kukubwira. Ushaka kumbwira iki? Uriya wise girlfriend wawe afite undi muntu akunda. Uwuhe? Josephine? Aha, hari ibintu namwumvanye kuri telefone. Ariko Josephine ahita abaca mu ijambo ati Fred. Araza aramuhobera. Amuhobera mwibuke Rena hari amagambo yari agiye kubwira boss we. Nuko abwira Rena genda nyine hari ibintu nshaka kuvugana na Josephine. Rena ahita yicomokera. Gusa yari agiye kurabura boss we ngo abimenye uburyo yitwara muri uru rukundo. Josephine n'uburyarya ati sha uragaragara neza. Mva nari nagukumbuye. Mva noneho njyewe mudu ndimo aka kanya ntabwo wayumva. Ndi kumva wagira ngo ndi mu isi ya njyenyine. Noneho rero hari akantu nshaka kugusaba. Ndumva nshaka kujya mu rugo. Genda baganira. Aratambuka nimba bibera muri kontineri ntumbaze. Josephine yaraje aricara aratuza. Kumbe Fred nawe yarasohotse muri kontineri yabo araza mugira iruhande. Se shiri ko mbona udatuje biti? Ndekura. Tipa ariko ati what's wrong with you baby? Kubera iki ndi kubona uri kugenda uhinduka umunsi ku munsi? Ibi ntabwo nakubwiye ngo bihagarike mwana. Josephine kubera icyo utari gushaka kumvugisha? Umukobwa ati ariko ntabwo ndumva nshaka ko tuva aha ngaha tukajya kuba mu yindi nzu. Kuko hano hantu umutipe ati ariko wakwihanganye wenda nko mu cyumweru gitaha tuzagenda. Oya ntabwo nshaka kuba aha ngaha ni ukuri handambiye. Okay, nimba rero ari byo ushaka kumbwira reka tubyoruganize. Ese ubundi babe urankunda? Ku kanya kimubaza ryo fone yahise isona. Fone igisona umukobwa arayikupa. Kumbe ni wa musheri we yasize. Musheri natangiye kwibaza atari uyu mukobwa mpamagara umunsi ku munsi akankupa kandi mukeneye amafaranga. Hano hari undi mukobwa nawe ahamagara umutipe atumva mbabarira ntabwo ndakira umushahara ntabwo baraduhemba ariko vuba aha ngaha bazaduhemba nibamara kumpemba nzahita nkohereza amafaranga nari. Nuko hano Fred aribaza ati why? Kubera iki ukubye telefone? Nakubajije kuki ukubye telefone wowe ninde mwamigiye kuvugana? Fred atangiye kwibuka umukobwa babana ari kumubwira atari kuri girlfriend wawe ashaka kuba afite undi mutipe bakundana. Mutipe abyibutse ariko Rena ari hehera. Josephine atari ko kubera icyo buri kumbaza Rena uramumbariza iki? Fred ahamagara Rena aramubura ajya kumushaka. Tipe aragenda ajya gushaka Rena. Kumbe Rena nawe yibereye aha ngaha aratuje ari kubona ibintu biri kubera aha ngaha ari nka game kabisa. Araza akihagera aramaza ati Rena kuki uri hano wenyine? Umukobwa araceceka avuga ati kubera iki uri kurira Rena? Wabaye iki?
umukobwa araceceka. Umva mwana, ni ibiki wari ugiye kumbwira byerekeye Josephine ku munsi w'ejo? Josephine akibyumva arabira. Umva niteguye kukumva noneho ubu wambwira. Ese nta kintu ushaka kumbwira kandi ejo narumvishe hari ikintu ushakaga kumbwira? Josephine aritegereza umutipe akareba ikijisho Rena akavuga ati noneho Rena ati we Rena ntabwo ushaka kumbwira? Ako shiri waretse guhatiriza undi mwana uramuhata kuvuga wayi? Umva wibeshye ubivuge. Amureba ikijisho ati nta kuvuna Rena, ariko kuri kumuhata bite byawe? Ntabwo yiteguye kukubwira. Rena nawe akibyumva ukuntu bari kuvuga ahita acaho. Ahangaha basigara ahangaha tipa barigendeye. Josephine nawe arareba ati ndabahaye sha, yibeshya akavuga nkamumenaho amazi ashyushye. Mujama yaraje hano n'umupanga. Rena nawe yicaye aho. Kanya gato y'agatelefone ka Josephine karasona. Gasonera ku ruhande. Rena ati mva bosi, fata iyo telefone wowe, fata telefone wumva umuntu bari kuvugana. Wasanga ari bya bigabo by'ibishuga dadi bye ahora avugisha. Tipa arayifata, akifata yumva n'umudamu. Mva mudamu ati niko ndashaka kukubaza, umukobwa wacu wamujyanye he? Ko twumvisha amakuru ko ahantu ari atari sawa, haramutse hagize ikimubaho watubona. Mva mumbabarire, ahantu aratekanye. Atekana ibiki kandi twarumvishe ngo nta hantu haba imibu n'imbaraga? Aho hantu ni hehe? Mva byawe sha. Alo, umudamu yahise akupa. Umutipe asigara undi muri alo. Nuko bitekereza ako kanya Josephine yahise ahatunguka. Ninde wakubwiye kumfatira telefone? Mujama aramureba ati numvishe ijwi ry'umugore wakuvugishaga simbizi, ariko nyine unyihangane mperezwa vuba. Areba muri fone ati uzi uko ari mama wavugishaga? Ni mama wawe burya? Umva biba ubwa mbere n'ubwa nyuma utongeye kumfatira telefone ngo haye gasopo. Babarira nkubabarire biki se? Nkubabarire biki? Umva gasopo kuzongera kunkora kuri telefone ahita yikubita acaho. Kimara gucaho Rena ari aho ngaho aratuje. Mujama ahita amuhindukirana ati niko utazongera gutinyuka kumbeshya nawe? Si wambeshye ngo yaba ari kuvugana na boyfriend we kandi ari mama we bari kuvugisha? Nta magambo yawe nzongera kumva, utazongera kumbwira utwo tugambo mu matwi yawe. Sinzongere kumva ushaka kuvuga Josephine nabi. Nuko Rena aratuza kandi byamubwiye byari ukuri. Naho ngaho agafilime kacu karangiriye. Aka ni episode ka mbere karangiye. Itegure n'aka kabiri karaje vuba. Ciao ciao.